Andre Onana agapira Yusefa mucomekeye gutanga Eriko rwakurikiye ne mfatisha neza subura bakamara soka rakamba akamba uwitwa rutanga Erika we anasosera mu kibuga asigara sobanuza Onana nakina gomba gukora nuko izarangiza miza muhariya uwitwa rutanga we ino cross over ati ariye na bazaye bagirwa ibyo gitabo kiza cyane Yusef pasenza cyane atanarebayo mupira mwiza yamuhaye bakame ya mwatatu nyakunda rutangara ryama asigariza ama iryo nyine atsinda navuga ngo uneje n'uryamuhaye mupira David nta nubwo hagati ye n'umudefenseri